abakunzi b'inyanja twogamo nongeye kubaha ikaze. Uretse ibyegeranyo turanasesengura tukaganira ku bintu bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. Uyu munsi turasesengura imibereho ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, amatora ndetse na crise y'imyigaragambyo imaze iminsi yatangiye ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatanu na n'ubwo bikaba bigikomeje ndetse n'ibisigisigi byayo turacyabibona kugeza uyu munsi. Uyu munsi rero dusesengura ikibazo nk'icyo ngicyo kinini gutyo natumiye Richard Danda Iraguha. Ni umunyamakuru w'umwuga akaba ndetse afite umwihariko wo kuba yaragenze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi n'ubundi yahagiye mu buryo bw'itangazamakuru. Muhaye ikaze rero kuri Platon. Richard, ikaze. Murakoze cyane bwana Jadeo. Ndashaka ko tuganira kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu wagiyemo, watayemo amakuru, wagendereye, watembereye. Crise imaze hafi ibyumweru bigera kuri bitatu. Byatangiye kuri 25 ubwo Floyd yapfaga, ariko byanatangiye n'ubundi hari ibindi byasaga naho hari continuity cyangwa uruhererekane. Icyo nagira ngo tuganireho rero kuri uyu munsi cyambere, nagira ngo tumbaze kwigaragambya muri Amerika ni crise ikomeye ku butaka nka Amerika, cyangwa wenda ni ibintu bashobora gukora kuko n'ubundi biri mu mategeko bisanzwe, bikaba ari ubuzima busanzwe. Urakoze cyane. Icyambere ibintu amategeko yabo arabibemerera. Ibyo bita First Amendment cyangwa se ibyo bita fundamental rights, uburenganzira bw'umuntu afite hariya muri Amerika, uburenganzira bita ntakorwaho, uburenganzira udashobora kwambura umuntu, uburenganzira bavuga yuko ari ubw'Imana yaremanye umuntu agomba kuba afite, yaba yariye yaba atariye, yaba yambaye yaba atambaye, hari uburenganzira agomba kuba afite bw'ibanze. Muri ubwo burenganzira bavuga bw'ibanze harimo bwo kwishyura ukizana, bwo kuba wagaragaza igitekerezo cyawe, ubwira umuntu, ubwira abantu benshi, ubwira itsinda ry'abantu, unabwira leta. Kwigaragambya rero ni kimwe mu bintu bakoresha cyane. Ntabwo byari biherutse ndetse binatangira muri ayo matariki ya 26 wavugaga, byatangiye abantu batazi ko ushobora gufata intera ndende. Ariko ukuntu byaje gukura bikaguka bikagagaza bikagera muri leta nyinshi cyane, bikagera mu mijyi. Ubwo harimo habarwa imijyi irenga 80 bamaze kugeramo. Urasanga ni ikintu abantu batatekereza ko gishoboka, ariko kibayeho. Iki kibaye imyigaragambyo igana kuriya, iyo usomye amateka agaragaza yuko ni imwe mu myigaragambyo minini ibayeho mu kino kinyejana turimo cya 21 kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umuntu rero amateka yayo abantu bose barayazi. Ni urupfu rw'umwirabura witwa George Floyd. Uriya mugabo akaba yari umwirabura nk'abandi birabura bari muri Amerika. Amerika ituwe n'amoko cyangwa se n'abantu bafite impu zitandukanye. Urwo ruhu rero bakarurebera no mu bwoko bw'abo bantu. Abirabura, hari abazungu, hari abitwa aba Hispanic, n'irindi tsinda ry'abantu bafite ukuntu bafite ahantu bahuriye n'Abespanyol cyane. Benshi baba baturuka muri Amerika y'Amajyepfo. Amerika y'Amajyepfo ni Burayi. Argentine kimwe ni Burayi. Yego, ubwo rero abirabura ni bamwe mu bagize igice kitari kinini cyane ariko kinini hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyo tuvuga abirabura ntabwo ari twebwe bavuye muri Afurika tujya hariya muri Amerika, oya, ni abantu bafite ayo maraso, bavukiye hariya, bisanze kuriya, bishingiye kuri ryacuzwa ry'abantu. Abantu bavuga muri Afurika kera cyane imbere y'umwaduko w'inganda, bakajya kuba muri Amerika bakahaba n'abaturage baho, n'Abanyamerika ariko bafite uruhu rwirabura. Ubwo rero nicyo navugaga ko kuba bagize umubare utari munini cyane kandi badafite amahirwe angana n'ay'abazungu basangiye igihugu, ibyo ngibyo bituma bahora bari mu cyiciro kindi, mushatse bavuga ko icyiciro cy'ubudehe cyo hasi cyane gishoboka mu mikoro. Ubwo iriya myigaragambyo murabyibuka ijya gutangira n'urwo rupfu rwa George Floyd, ariko George Floyd nawe yapfuye urw'amaherere. Abapolisi, inzego z'umutekano zimwica ku mugaragaro ndetse zimwica yatatse. Abantu bakurikiranye ziriya video zafashe iminota 4 n'amasegonda 40, iminota 8 n'amasegonda 46, babonaga neza ukuntu umuntu arimo kwica undi. Bikagira nabo bamubwira, abantu bari barimo gufata ziriya video
babwiye ngo umupolisi bati reka kwica umuntu imata kuri murabireba araboshye ipinga inyuma ariko muryamishije hasi amukandagiye hara ku ijosi. George Floyd autopsy cyangwa se igenzura ry'umubiri ryaje kugaragara yuko yari arwaye coronavirus yari ayifite. Ariko abantu ntabwo bashatse kumva cyane iyo result ya coronavirus kuko bavuga bati niba arayirwaye se mwamwiciye iki. Ni detail yabaye ntoya nta rwanda banayitayeho, ntabwo bayitinzeho cyane, ariko icyo abantu bahaye agaciro ni ukuntu yapfuye, ukuntu bamwishe rwose mu buryo bwatumye noneho ntabwo rwanda byari bibaye. Ingero ni nyinshi cyane, imibare ni myinshi cyane. Gusa mbona uriya muryango witwa Black Lives Matter wagiye ukora liste ndende bagaragaza ukura muryango ngira ngo maze imyaka 7 ushinzwe officiellement bagiye bagaragaza yuko buri mwaka birabura bagenda bishwe n'ibyo bita ngo bo babarura ibyo bise ngo police brutality cyangwa ni nk'ubugizi twabyita nka gute nk'ubugizi bwa nabi cyangwa nkari amaherera abapolisi bahemukira birabura bakabarasira ku mihanda na hehe. Uwo mujinya w'abapolisi bararuraga bakagaragaza yuko 2019 aribwo hapfuye abirabura benshi, hapfuye abirabura barenga 1004. Nakwibaza ese kubera iki uyu mwaka aribwo bigaragaye cyane kandi atari nawo wapfuye babirabura benshi? Uyu mwaka umwihariko rupfu rwa George Floyd rwa rufite nuko koko barapfaga birabura, ariko ibi ngibi byabaye reka none mu mateka yabyo koko uko umwirabura yapfaga uriya muryango n'abandi birabura bagenzi be bagiraga ijwi bakavuga batari kuba abantu bacu barapfa buri munsi, abantu barapfa kana kayapfuye muri leta iyi muri leta iyi bagapfa, ariko polisi ikabisisibanya igateza urujijo igatanga ibisobanuro umuntu adashobora kurengaho agira icyo yibaza, akavuga ati uyu muntu twamufashe yakekagwaho icyaha ariko haza kurwanya polisi itabara, abandi twafatanya imbunda mu gikundi cy'abantu. Noneho ibyo ngibyo ugasanga nta kuntu uza gutera intambwe arenze kuri iyo verisiyo y'iperereza rya mbere, bigahita birangira aho ngaho. Umuntu yarakirwa wenda ngo agiye mu rukiko arezwe ari umupolisi, bikaba case individuelle, yaba hamwe n'icyaka gihamwa bikarangira, ariko bikaba byatakaje uburemere kuko yahanwaga nka nyuma y'imyaka nk'ingahe 2 cyangwa se nyuma y'umwaka umwe, byabaga byaribagiranye. Noneho uko kugenda babisisibiranya bigatuma ariko abantu babibika, utakaje wawe ntakaje wanjye undatakaje we, bigahora bibari mu mutwe. Kandi koko uko bigaragara imibare y'uriya muryango igaragaza yuko sinuriya muryango wonyine n'imibare iva muri federal state cyangwa se muri guverinoma centrale igaragaza yuko abirabura nibo bicwa cyane n'abapolisi kuruta abazungu, kuruta n'abari aba Hispanic twavugaga. Icya kabiri, abirabura ni bamwe mu bantu ukurikije ukuntu bangana, umubare munini muri bo ni usanga mu magereza yo muri Amerika. Ni ikikoreka yuko ukuntu abantu babafata nyine. Noneho urupfu rwa George Floyd ukuntu rwari rutandukanye n'izo mpfu zabanje mbere, bashoboraga gusisibiranya, kubika, kubihisha, bagateza n'urujijo mu bantu, abantu bakazana verisiyo ebyiri. Yashatse kurwanya umupolisi aritabara, tukamufatanya imbunda ashaka kuturasa. Hariya rero icyabaye umwihariko ni uko byabaye on camera. Abantu nta bundi buryo byari gukwepwa. Iriya nkuru ya George Floyd y'urupfu rwe ntago nkeneye undi muntu yimbarira, ntago nkeneye undi muntu yinsobanurira, nta perereza rindi ukeneye, nta rindi nkeneye, ntago nkeneye ngo bizava mu iperereza ngo kana nabyiboneye n'amaso yanjye. Imbaraga za social media aho zimaze kugera, uriya muryango Black Lives Matter ni umuryango wamaze kugenda we experiencing ibyo bintu byo gusesibiranya ibimenyetso. Buriya ni wagize uruhare mu gushyiraho ziriya kamera zo ku mihanda, ni wagiye wensitara amakamera ahantu henshi cyane hakunze kuba hari urusisiro rw'abirabura, hakunze kuba haba ayo marorerwa cyangwa se ayo magorwa yo kubirabura. Kiriya kintu cyafashwe kuri video kuva ku munota wa mbere kujya ku munota wa 8 nari amasegonda yarenzeho. Abantu barabyiboneye, bumva umuntu ataka,
babona umuntu amuriho amwica ubona ko afite umugambi. Noneho abantu bavuga bati nuko n'ubundi byagendaga, nuko byamye bimera. None se ubundi ikibazo kiri short, navuga ngo nk'umuntu wagize experience yo kujya muri Amerika ugatembera mu ma state atandukanye, ukabona n'abantu baho batandukanye, ukabona n'abanyamakuru batandukanye, ikibazo nabaza ngo ese abirabura ubundi babayeho bate ku buryo bakorerwa ibyo? Impamvu ni imwe. Wabivuze yuko mu magereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika usanga ariho hari umubare munini w'abantu bafunze. Ibyo nibyo nahoze ndeba mbona, kuko uriya muryango warasitetinze ugaragaza yuko n'abantu batabona bunganizi mu mategeko abenshi nabirabura, kugeza ubwo uriya muryango wishyura abantu kugira ngo bajye kumburanira agiye kuko ndi umwirabura, kuko ntafite umuntu umburanira mu mategeko. Hari abantu benshi usanga bafungwa. Nabonye urugero rw'umuntu ejo bundi wafunze imyaka 39 afungurwa none 36 afungurwa bavuga ko ari nta cyaha afite, ngo bakoze, ngo baribeshye, ngo bibeshya kuri DNA. Mbese ukabona ibintu bikorwa birabura, umuntu utari on the ground ntashobora kubyumva. Ubundi abirabura babayeho bate muri Amerika ku butaka? Ukuntu abirabura babayeho hariya muri Amerika, ubwo ntabwo ari bose, ariko abo ubona cyangwa se icyo wakwita nka majorite, kwa kundi ushobora gutera ijisho ryawe rikaguha ubusesenguzi y'ukuntu umuntu abayeho. Ukuntu abantu abirabura babayeho hariya muri Amerika, bari mu cyiciro cyo hasi cy'ubukungu. Nta nzu bagira, abafite amazu babarirwa ku ntoki. Ayo mabarura yose arahari. Imibare igaragaza yuko bari munsi ya 32%. Mu gihe abazungu bafite amazu yabo barenga 65%. Bigatuma batura mu makaritsiye begeranye. Ari nayo mpamvu tuza kubihuza cyangwa se nimo kugaragaza yuko abarwayi benshi bari muri Amerika barwaye coronavirus abenshi nabirabura. Yego, kubera kwegerana ku kuntu batuye, kuko badafite amazu. Iyo nyifite ngewe na accommodating cyangwa se ntuza abandi birabura bagenzi banjye bene wacu, bigatuma niba nyirwaye undi araza kwifata byoroshye, anekongeza undi byoroshye, undi byoroshye. Imibereho yabo, akazi bakora nako mu nganda, nakazi gaciritse. George Floyd we yari umubouncer. Yego, umubouncer naba bantu bari yarimazemo igihe, nuko kazi kari gatunze umuryango. Yego, naba bantu barinda kuri za bare, za hoteli, mu runywero. Yego, yarindaga ka restaurant, yarindaga bistro karaho. Aka kazi k'ububouncer rero na hano mu Rwanda, umuntu ukora ububouncer ukuntu abantu bamufata, ikicira barimo ni umuntu ukorera amafaranga yo ku kwezi, ariko n'akazi kari informel, abikesha imbaraga ze n'ibigango gusa. Noneho na 60% y'abirabura baba muri Amerika, ibyo ni ibinanye mpetse gusoma ejo bundi, bakora imirimo yo mu nganda. Ya mirimo y'imbaraga idasaba kwambara karavati. Ibyo ngibyo bikongera bigahita bihuza nanone n'impamvu babaye affected cyangwa se bagizweho ingaruka n'iyi corona cyane. Inganda nizo zafunze bwa mbere. Kazi bari bafite ni akazi k'ibiraka. Nicyo twize akazi, imirimo iri informel ni imirimo utaba ufite amasezerano y'akazi gahoraho, uba utazi n'ahazaza hako kazi. Umufundi, umumotari, umuyede, abantu nk'aba ngabo nabo babonsa tuvuga. Noneho nabo bakora mu nganda, gukoropa mu kabari ntabwo biguhera kontra, koza amasahani ntabwo biguhera kontra, kumesa ntabwo biguhera kontra. Iyo mirimo rero niyo yabirabura. Abenshi ntabwo ari bose, harimo n'abafite akazi ko mu biro bya leta, harimo n'abakozi bakora muri leta, harimo n'abayobozi, harimo abasenateri n'abaki bose, ariko icyo twita la majority yabo niyo mirimo usanga ibatunze. Ibyo rero ugasanga nimba coronavirus ije, nibo ihitigira ingaruka bwa mbere. Niba habayeho ubushomeri, nibo ba mbere bita bigera 100%. Muri zira miliyoni zibarwa muri 40 na zingahe zimaze kugerwamo ubushomeri, abenshi ntabirabura. Kuko nyine nizanganda zafunze, nitwa tubare twafunze, niya mahoteli yafunze, ntago bagikoropa, ntibakimesa, babayeho mu buryo. Ikindi
ariko leta yaho irabizi irabizi yuko hari igice gisa nkaho nyine cyasigajwe inyuma n'ayo mateka, ibaha support. Hari ibigega bigiye biriho byihariye byo gufasha abirabura cyangwa se abanyamerika bafite uruhu rwirabura. Hari na politike nakwita iringaniza. Ibyo byo nabibonye muri kaminuza ya Texas. Muri Texas mu mujyi wa Austin harimo kaminuza nini cyane yakira abanyeshuri benshi cyane. Muri politike zabo rero hari imyanya, kuko ari kaminuza ya leta, hari imyanya iba yaragenewe guhabwa abirabura kugira ngo nabo bave hasi bazamuke. Ni nko wa mugani wawe twabita nko kuringaniza. Nko kuringaniza. Ni ukuvuga ngo aba bantu nabo cyangwa se cyane twita discrimination positive. Guhabwa amahirwe ku cyiciro cyari kirasigaye inyuma. Izo gahunda zigeze hari rwose. Ikindi muri Amerika haba ibyo bintu byitwa ubudehe. Byandi ujya kuba bavuga ngo muri Amerika ngo abantu barya bati ngo bahabwa ibiryo, ngo bahabwa amafaranga, ngo barahembwa buri kwezi. Ni nk'uko no mu Rwanda bimeze. Hari abari mu cyiciro cy'ubudehe cyo mu bakene n'abakene cyane bahabwa amafaranga ya buri kwezi. Nahariya naho rero abirabura benshi batunzwe n'iyo karita bahabwa, bagashyira amafaranga buri kwezi yo kugutunga, ukarya, ukanywa, ukaba wakwambara ntupfe. Ariko ni ibyo ngibyo by'ubwo buzima. Mu yandi magambo ngo nibaje ubuzima bwabo bumeze bute? Ni ubuzima njyewe hari nabo twaganiriye nshaka kugira ngo numve ku mugani nuko byari bimeze. Icyo gihe nari maze kugera muri leta ya California, haba abirabura benshi naho. Ni umujyi munini cyane urimo abirabura benshi, ariko iyo muganiriye wumva akubwira ati hari ikintu abantu batugomba. Ahora yumva ko hari icyo babagomba. Nayo mateka. Abantu bisanze ku butaka bumwe bakabaye basangira ibyiza by'ubwo butaka, ariko bamwe barabirya bakijuta, barikubira, avantage nyinshi zikajya aho ngaho. Ese ubundi uko ubitekereza kugira ngo ibintu bibe bityo, ibintu birangire bityo, bajye kubona babone class y'abirabura iri hasi, ni ikosa ryane? Icyo ntago nagisubiza. Ni amateka, ni ikosa ry'amateka. Amateka, ukuntu abantu baje muri kiriya gihugu, abanyamerika bose baje muri kiriya gihugu, uzi ko bavuye mu bindi bihugu. Ntago ari i Burayi gusa, bavuye mu bindi bihugu. Bagenda bahahurira. Umwe azanywe n'Abanyaportugal, undi akazanwa n'Abespanyol, undi bakazanwa n'Abongereza. Bahurira hariya ari amoko atandukanye. N'ubu ngubu Amerika wiyibajije ngo nyirayo n'indi. Ni bose ni uruvangitirane rw'abantu bavuye imihanda n'imihanda. Ni nayo mpamvu hazaho n'ikira kintu cyo kuvuga ngo Amerika demokarasi iteye imbere. Buri umuntu yavuye hano akajya ahandi arakora cyane. Iyo umuntu yavuye hano akajya ahandi, uribuka abenshi bagiye gutangira cya gihugu cya Amerika ni abavuye mu Burayi bagizweho ingaruka n'amavugurura, batumva kimwe imiyoborere n'abami bayoboraga za Burayi. Ugasanga umuntu arifasha akavuga ati njyewe niba tutumva ibintu kimwe, reka nguhunge nigendere. Ibyo bitekerezo byo kwigenga, byo kwishyura ukizana, nibyo rero bajyanye hariya. Bahageze basanga bafite ibitekerezo ku mugani byose byo kwigenga. Bati rero twumvikane, twubahane, buri wese yubahe mugenzi we. Njye aho navuye nanze agasuzuguro, nasize bicika. Urumva? Aho navuye bambwiraga ibintu ntumva simbyembere. Aha naho rero ntago naza ariho mubimbwira. Bagenda bumvikana gutyo, ibyo batumvikana bakabishyira hasi, bakabisesengura, bakagera ku understanding, imyumvire runaka. Abirabura rero kuvuga ngo ninde we kosa wakoze ibyo kosa, ni amateka. Iyo hataza kubaho iriya nkubiri y'icuzwa ry'abirabura, abirabura baba bagumye ku mugabane wabo, bagahinga ibisheke, bagahinga ibishyimbo, bagahinga amateke, bagahinga ibigori, bakabyara. Impamvu nkubajije ngo ni ikosa ryande, yego ndabyumva ko harimo ikibazo cy'imiterere y'amateka. Ariko se hari amasezerano yo guhagarika icuruzwa ry'abirabura agiye kumara hafi imyaka 150, uko mu 1800 ku bwa Abraham Lincoln byasaga n'ibyahagaze.
ku buryo byibura uwaze nko mu 1880 bishyira 1900 Amerika yari ifite itegeko riri clair rigaragaza yuko nta bucuruzi bw'umwirabura yewe uretse n'ubucuruzi n'ubucakara cyangwa gukoresha umuntu ntumwishyure nabyo bitemewe. Abirabura kuki bananiwe kubyaza ayo mahirwe, je nabyita amahirwe, kuki bitarangiye nyine babaye classe nk'izindi? Ntago byashoboka kuko ufasha abantu babiri, umwe agenda ku igare undi agendera mu modoka, aho bajya hose barahareba, barimo barajya ahantu hamwe, ariko umuvuduko w'igare so umuvuduko w'imodoka. Mu yandi magambo, kubera ko abazungu bari barateye intambwe ya mbere n'undi nawe ukiri aho ngaho, bakomeje kugenda nyine iyo ntera igumamo, aho bajya ni hamwe, noneho barimo barajyana mu kivungi. Uwari imbere yakomeje kuba imbere, uwari ufite amahirwe runaka yakomeje kuyagumana no gusingira undi nawe agashaka gusingira aho undi avuye. Nuko nguko byakomeje bigenda, biza kugera aho noneho habaho icyo nakwita nka domination yagutse cyane, kuvuga ngo imitekerereze, undi we aracyari afite igikomere cy'uko yabaye mucakara, afite igikomere cy'uko yacurujwe, kandi uko akura abibwira umwana we, akabibwira umwuzukuru we, akabibwira umwuzukuruza, abimuraga bimubwira iyo mibereho. Urumva hari igice bisigarana cy'ubwonko cy'ayo mateka, mu gihe undi we ahubwo abarimo gusoma ibitabo by'abasekuruza be banditse n'ibintu bavumbuye nawe akabigenderamo. Urumva ni ibintu bibiri bihabanye, baratandukanye, ariko intera ahantu yagwiriye aho ngaho ikomeza kubamo uwihuta akihuta, undi nawe akagenda gahoro mu mbaraga nkeya asodoka, bikomeza. Kuko nahoze mbona ejo bundi bagaragaza ukuntu abirabura bo muri Amerika uyu munsi, umwirabura ashobora akavuka ku mwirabura wo muri Amerika, akavukira mu rugo rwiza, ariko ukajya kumva bitewe n'amateka asoma ibyo akurikirana bagahahamuka. Abirabura benshi muri Amerika muri za kaminuza biga za histoire n'iki za psychology barahamuka, agahamurwa nuko we nta kibazo afite, ahubwo yumvise tuvuge yuko wenda iyi nzu yubatswe na sekuruza waje aziritswe umunyururu. Yego, ibyo bintu ngo birabahamura cyane. Nkeka ko nabyo bishobora gutuma nibyo navuze, icyo gice cy'ayo mateka gifata ubwonko bwinshi, ku buryo kugira ngo ukiyambure utere intambwe bishobora bake. Birakunda ko bishobora bake. Noneho bigahomera ku mirari iyo uvutse ugasanga ubwo buzima urimo urabugereranya n'ubwo urimo uyu munsi. Ko tuzi ko nta kintu cyahindutse, uzi ko nubwo utakiducuruza, nubwo dukoresha ubucakara, ariko ni bimwe. Ntese ko nuza amasahane, ntese ko ngiye guterura ameza mu ruganda, none se ko ngiye uhinga mu bisheke, ntese ko ngiye wabirire tugasanga niko bimeze. Kwibaza se urwo data yapfuye, urwo sokuruza yapfuye, nanjye rungezeho muri 2020. Iyi ni traumatisme idashobora kubavamo cyane. Akenshi ubu ngubu hanagaragaye, hari ubushakashatsi nawe nsoma bugaragaza ko aho perezida mushyashya agire ku buyobozi, uyu nguyu uriho Donald Trump, yego, abanyamerika bamwe namwe bakiri abajene bagifite amaraso ashyushye, afata udufaranga akaturundarunda akavuga ati reka nsubire muri Afurika, kuko ndabona ahangaha nta hazaza. Abangaha umuvuduko bariho banyempoza kwirukankana nabo ntabwo ushobora kuwugenderaho, bashyizemo intera ndende. Reka ahubwo njye nko muri Kenya, ubwo icyo gihe ngewe ndiyo hari abanyakenya twaganiriye benshi cyane babambwira bati hari abajene bavuye ahangaha baza muri Kenya, baza gushoramo amafaranga muri business, akagira amadolari nk'ibihumbi 10, akavuga ati ngewe ngiye gushaka ubuzima hehe muri Afurika. Akareba ahantu hari conducive, akareba ahantu hajyanye n'imitekerereze ye, akanyaruka. Ibyo rero bitumye tujya ku yindi point ijyanye n'amatora muri Amerika. Muri Amerika aya mezi tugezemo, itangazamakuru abona ntabwo rishyushye cyane rivuga ku matora ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ubundi
nicyo cyari igihe nko muri 2016 amezi nk'aya byari bikaze byari bikaze yabora abakandida babiri cyangwa se ari amashyaka birarangije kudezinya umukandida wa ngo ni final barangije bimwe by'ama preliminaire bihita bikara urabizi. None se icyambere tubihuje na bimwe by'abirabura iyo byatangiraga gukara uhita usanga umubare munini w'abirabura wegamye nk'ubushize wari yogamye kuri Hillary Clinton. Ukibaza ese ni ukubera iki n'ubu ngubu kandi nubwo bidakaze cyane n'ubundi umubare munini w'abirabura nawo usa n'uwegamye kuri Joe Biden tujura abademokrate. Nibaza isano iri hagati y'abademokrate n'abirabura ni iyihe ni ukubera iki? Ntago ndi bubone isano iri hagati y'abademokrate n'abirabura, ntago ndi buyibone neza, ahubwo ndaza kubona icyo umuyobozi ari kuza kwiyamamaza avuga abo cyattracting kurusha abandi, uburyo yigarura imitima ahubwo y'abirabura nicyo nza kubona. Impamvu muri no myaka iheruka abademokrate barimo kwigarura imitima y'abirabura ni impamvu zumvikana. Bafite umudemokrate w'umwirabura wabaye ibendera ry'abirabura. Obama buriya buri mwirabura wese yamwiyumvagamo, ni ibintu byabaye automatique. Uwo murage rero yasize n'ishyaka avamo bituma n'undi muntu urivuyemo avuga ati abandi abantu bacu. Kandi iyo Barack Obama avuye ku buyobozi abashyigikiye n'ubundi undi mukandida w'umudemokrate, bisa nk'ari cyo gihanguro bagiranye. Turabibona ubu ngubu niho bisa nk'aho bivuka urwo rukundo ruri ku bademokrate. Ariko mu by'ukuri ntago ari urukundo rw'abademokrate, ni cyo nakwita inyungu abirabura babona mu mukandida kanaka. Nujya kuri Hillary Clinton yiyamamazanya na Donald Trump, icyerekezo cy'umuyobozi Donald Trump yaravuga ati ngewe nzakumira abimukira, ndetse n'abari hano badafite ibyangombwa bazasubirayo iwabo. Urabibona? Kandi uko agiye ku buyobozi yarabikoze. Ibyo rero ahantu bihura n'abirabura, abirabura bumva nanone uyu muntu ugiye ku buyobozi azabareba ikijisho, na duke bari bafite bakabadutakaza. Ni niyo mpamvu ukunda kubona bamwita umurasiste, umuntu wasabitswe n'irundaruhu. Ubwo ni kumwe mu Kinyarwanda niko bakunze kumwita. Nuko ibintu yagiye agaragaza mu butegetsi bwe bwa mbere cyangwa se muri iyi manda ya mbere cyangwa se n'imigabo n'imigambi yari afite, yari iyo gukumira bamwe cyane cyane abava hanze, we akayibonamo ko ari bwo buryo bwonyine buhari bwo kugira Amerika igihangange. Agakumira amasoko yo hanze kugira ngo amasoko yo muri Amerika aba ariyo akoreshwa n'abenegihugu. Amerika ifite isoko rinini cyane. Ubwo rero abirabura bakunda kwibonamo yuko n'ubundi uyu muntu ko nta kintu tuvugaho twebwe, ko dusanzwe dufite gahunda itugenewe, hari ibyo bigega, hari iyo politike yiringaniza no kutumenya twebwe kino kintu tuvugaho. Bakavuga ati ahubwo uyu muntu ashobora kuzaza n'uduke twa dufite akatutwambura. Nibyo ngira ngo ahari abantu batasobanukiwe neza, abantu babonye Donald Trump utaravugwagaho rumwe n'abo birabura twavugaga atowe, hanyuma uwo bari bahanganye Clinton ntiyatorwa. Abantu bari baza batari ko birashoboka ko hari izindi mbaraga zamuhaye ubutegetsi, byagenze bite? Abantu bakanabihuza n'iriya gahunda y'Uburusiya, bakavuga bati byagenze bite ko Clinton ko Trump amagambo yavugaga atari amagambo yo kumushyira muri presidence, byagendaga bite? Nyamara yariyo ari amagambo ye, reka tuyagarukeho, yagomba kumushyira muri presidence. Dore hari ibintu bibiri cyangwa se bitatu nakoreye isesengura ngewe mbona byaratumye atsinda undi mukandida bari bahanganye. Icyambere, we urabona na style y'ubuyobozi bwe cyangwa se uburyo ayobora ibintu ntabwo ari diplomatique.
ntabwo ari umuntu ukurikira ibya politiki mpuzamahanga cyangwa protocole. Oya, arabikurikira ariko ntabwo ari umuntu ufite imvugo ya kiyobozi. Afite imvugo irasa ku ntego, kandi akarasa ku ntego akoresheje imbaraga nyinshi, nta gusingiriza. Imvugo ya politike ntimuba mu kanwa. Mu kwiyamamaza rero ku bantu bari bamaze imyaka n'imyaniko bazi imvugo za politike zihora zisigirije, kubona umuntu mushya aje avuga ibintu uko biri, agatinyuka avuga ati ngewe aba bantu nta muntu uzongera kuva hanze ngo aze muri Amerika, akabivuga gutyo mu magambo. Nubwo byari bivuzwe, ariko abandi bayobozi nabo barabitekerezaga bakabihisha muri ya mirongo migari yitwa manifesto cyangwa se polisi zabo bazakora, ariko ntibe byanditse gutyo nkuko Trump we yabivugaga. Undi we rero aza bivuga. No Clinton we, Hillary Clinton we akaba yari umuntu nyine wakuriye muri diplomasi. Imvugo ye ikaba ari imvugo ya diplomate iri ku rwego rwo hejuru. Wamubaza icyo azakora hagati ya Amerika na Syria, akabivuga mu rwego rwo hejuru, ariko undi akavuga ati no, ndayisenya nzajyayo nzabatera, nzabarasa. Uzakora iki kuri politike mpuzamahanga? Ati ngewe cya mbere ndafunga Mexique nzubaka urukuta. Bateze ko kugenda tutabishaka, oya nge nzayifunga kuko namaze kubona yuko ariho hava indiri z'abantu z'amabandi. Ibyo akabivuga gutyo mu magambo. Ariko icyari kinagezweho icyo gihe, abantu bari bakeneye kubona umuntu uzamura koko icyo twita classe sociale, classe moyenne, abantu badafite amikoro ahagije bakunya gasubirana akazi. Koko byanagaragaraga yuko wenda hari ukuntu abirabura bagiye, nagarabirabura gusa, abantu bagiye muri Amerika mu buryo runaka mu kiriya gihe mbere, ariko runaka avuga ati ngiye muri analize yanjye mbona aribo bantu baje kudutwara akazi. Neze ko baje bavuye iwabo nta kintu bazanye, bakaza hano bagakora bakaba bibatunze, nta n'ibyangombwa bafite, kuki babayeho gutya. Ikindi yari afite, ariko abakire nabo ngo baramushyigikiye cyane ko buriya abakire bumvaga Trump cyane kurusha nuko ahubwo wenda wabivugaga. Abakire b'abanyamafaranga benshi, iriya miryango y'abanyamafaranga n'amabanki muri Amerika ngo yumvaga Trump cyane, kandi igizwe n'abantu benshi. Yego, urumva nawe ni umukire mu bandi. Ngewe amahoteli ye nayagezemo, ari amahoteli bita muri Trump Towers. Yego, hari iziri Washington DC, nazigezemo rwose ubona ko ni umukire ku rwego rwo hejuru. Noneho muri campaign yamamaza icyo gihe we yarababwiye ati ngewe muzi n'ikindi, ntabwo nzahembwa nka perezida, nta mushahara nkeneye, ndashaka kubafasha. Ati ahubwo amafaranga bazajya bampemba nzajya nyahereza abantu bamuguriye ku rugamba. Icyo gice cy'abantu rero cyangwa se barwanya intambara zimwe na zimwe za Amerika, abo twita ba ancien combattant, abavetera, ni igice kiba cyubashywe cyane muri Amerika. Noneho bari bafite imibereho itameze neza. We rero azavuga ati amafaranga yanjye ngewe nzanyabaha, freedom mission zose nzayanzibaha. Batambo ati n'urukuta rwo muri Mexique ndi kuvuga nzarwokera kuri bije yanjye, nta muntu uzaka amafaranga. Abantu bakumva umuntu azanye amafaranga ibintu binashoboka, ariko koko abakene ba mbere bamushyigikiye kuko nibo bari hafi ye. Ariko ikira none yari afite n'imbaraga zo gushora amafaranga kugira ngo abantu bamukore ubushakashatsi, kuko muri Amerika ukuntu kugira ngo wiyamamaze bagutore uba ufite abantu, itsinda ry'abantu benshi cyane, amawohereje akora ubushakashatsi, bakaguha amakuru ya buri munsi, amakaminuza, uba ufite timu y'abantu benshi cyane. Abo ngabo mukoranye mufitanye n'amasezerano, hari amafaranga ubishyura birumvikana, hakaba n'icyo basezeranye n'ujya ku butegetsi. Turagufashije, ni twebwe tugiye kubaka base yacu tugufashe, twebwe turi aba expert mu burezi, abandi n'aba expert muri economy, abandi n'aba expert muri buzima muri sociale, abandi naribonye mu bijyanye n'ubanye n'amahanga. Bakaya bamukora ubushakashatsi, bakamuha ibyo avuga, bakamuha data, bakamuha ibijya muri polisi, abatekinisiye bamukorera. Iyo rero bimeze gutyo bavuga bati wambo uraduha amafaranga, bikumvikana n'amafaranga nk'akazi nk'akandi ka consultance, cyangwa se bakavuga ati bakumvikana bati
nimumfasha kuko ntabona icyo mbahemba wenda ninjya mu butegetsi uzaba directeur wa cabinet nzakugira secrétaire d'etat nzakugira ibi n'ibi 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 ni muri imyanya stratégique bitewe n'ubushakashatsi mugenda mukora cyangwa se na area mumetiriza nzengera mbamba imyanya. Reka tubigereranye noneho n'amatora turimo tubona ubu ngubu nigeze kukubaza ngo ubu ntabwo bishyushye cyane kandi n'ubundi abo bakandida bari finale ba nyuma ariko twagera aho ngaho wibuke neza ko mu gutsinda amatora kwa Donald Trump na Hillary Clinton agatsindwa ni ibintu uko byatunguranye ni n'ibintu bidakunze kubaho kuko muri Amerika bagira system y'amatora itandukanye n'izo tumenyereye twebwe. Hillary Clinton ni watowe n'abaturage benshi yego ariko Trump atorwa n'abafite amajwi agomba gutora perezida ariyo system bita electoral college. Nawe wenda twazayiganaho ikindi gihe wenda amatora azaba yegereje kugira ngo abantu bisobanukirwe neza ni gute umuntu ashobora gutorwa n'abantu benshi ariko nta perezida ntatsinde. Nabiba tuzabigarukaho neza ariko niyo challenge nahari nakomeye n'ubuntu byo ushobora kujya kwiganza wenda ubwo twajya wenda ku matora y'ubu ngubu. Nibyo nari mubaza rero akabazo ka mbere kuki bidashyushye. Ntago byashyuha gute se ahubwo hari ibindi bishyushye. Itangazamakuru ari ryo rigaragaza ubuzima bw'igihugu rigaragaza ibiri kuba ku kanya. Vuga ngo amatora ntari muri agenda y'itangazamakuru ubu ngubu ntago bishoboka. Amatora ni ibintu bisanzwe bya rutine ariko handi umuriro uri muraka covid oya imyigaragambyo imiratwika imijyi, imyigaragambyo imirasenya, imyigaragambyo imiramano amastati y'abantu b'intwari z'igihugu cya Amerika ubwo se watariye nk'ubuse ubwo usize ngiyo. Ibyo amatora bizaba biza ariko ubu ngubu abanyamerika cyangwa se n'itangazamakuru n'ubuzima bwose muri rusange bwose burimo burazenguruka kuri ibyo bintu bibiri: corona, imyigaragambyo. Corona nayo iri ku ruhande, imyigaragambyo niyo iri imbere kuko n'ubu ngubu abantu bari kuvuga abantu bari kwigaragambya uze kubareba uwambaye agapfukamunwa arakambaye utakambaye ntakiri umubaze. Ntago ari umwanya wo kuvuga agapfukamunwa, ntago ari umwanya wo kubwira umuntu ngo ariko kuki wegeranye na mugenzi wawe kandi umuntu agusatira ashaka kukuniga ntago bishobora gukunda. Ubu ngubu attention yambi cyangwa se umwanya munini naho imbaraga ziri mu kujya mu myigaragambyo kuyihosha, kuyirangiza, kuva mu kuyisohokamo amahoro abantu bagatekereza ibindi bakagaruka mu mwuka wa corona nayo wenda byarangira cyangwa se niyo bitanarangira abantu bakakomeza kubihuza n'ubuzima bw'amatora. Hanyuma se ubundi amatora urabona azagenda nk'uko twari dusanzwe tumenyera amatora muri Amerika bigenda ubwo ni ukuvuga ku bijyanye na kwa gushyuha twavugaga bijyanye n'ukuntu ama prediction yarangizaga kuba hakiri kare ukabona abantu baravuga bati nyamara runaka rwose hakozwe ubushakashatsi bugaragaza yuko afite aya n'aya n'ibiki urona cyangwa se ubu buzima bw'imyigaragambyo na covid ahubwo buzahindura n'isura y'amatora. Buzahindura isura y'amatora, bushobora kudahindura wenda uko basanzwe batora mu ikoranabuhanga system yo gutora ibyo bizagumaho nk'ibisanzwe ariko bishobora kugira ingaruka zikomeye cyane ku kwiyamamaza. Ubu ngubu kwiyamamaza byaratangiye. Nahoze mbona kare guhera kwa gatanu no kuwa kane Trump avuga yuko agiye kujya kwiyamamaza muri leta ya Oklahoma, ni mu mujyi bita Tulsa. Ni kimwe mu bintu abantu bategereje kureba abanyamatsiko kubona hamwe bari kwigaragambya bicika ahandi abantu bahuye n'uruvunganzoka bashyigikiye umukandida bumva imigabo n'imigambi. Ni ibintu nanjye ntegereje kureba kuri televiziyo ukuntu biza kuba bimeze, imyigaragambyo y'urudaca n'abantu bagiye kwiyamamaza. Ejo bundi umunyamakuru yaramubaje ati rwose urabugiye guserebura, urabugiye kwishimisha, urabugiye kwirata, kwitaka, bya bintu urabona bizafatwa gute? Ati no, nzaba ngiye muri rally, nzaba ngiye mu kwiyamamaza, nzaba ngiye mu kuganira n'abantu bakikiye n'abantu bandi inyuma kandi nabo benshi. Ubwo rero ntago biza kuvanaho gahunda y'amatora ku buryo ubwabyo aho ngaho ntaho ikintu kizahabera. Ushobora gusanga
abashyigikiye umukandida bazahura n'abigaragambya ibintu bikaba ibindi bikaba isosi ntawe uzi ukuntu bizaba bimeze ariko perezida ni perezida aba afite umutekano wose bishobora no kuzakunda ni nayo kintu arimo gushyiramo imbaraga kuko yamaze kubona yuko nta jambo afite ryo guhagarika imyigaragambyo nta jambo afite nta kintu yabikoraho byaranze yagerageje gupushinga abameya byaranze yabwiye abaguverineri byaranze arabwira abaturage byaranze ubu rero ahubwo bikiyongera biba biriyongera bikanaguka bikajya no mu bindi bihugu byo ku yindi migabane ubu rero ukirimo kubona uravuga ati ibi bintu se nintabifatirana ngo ngiye nkora icyo ngomba gukora ntibiza ku bibazo bikomeye nibwo rero kuvuga ati reka ngiye nkore kampanye yanjye noneho ngaragaze yuko harimo n'abandi bantu banishimye mbese mu gihugu ubu ngubu isura ya Amerika ejo yarabivuze ni kimwe mu bintu byababaje abantu mu matariki 28 ubundi imyigaragambyo ijya gutangira uburyo yitwayemo nk'umuyobozi nayo byayongereye umuriro ubundi muri Amerika haba ikintu cyitwa system yo kuvuga ngo iyi case ko atari ubwa mbere ibaye abandi ba mbere bayitwayemo bate uramubona kuri Twitter andika ukona yanditse nk'ijambo rimwe gusa akavuze ngo law and order iriya rero amagambo bayanditse kuri ntago araye ntago ya none hari abandi baperezida babikoresheje kera cyane muri situation nk'ingiyi hari amagambo yakoresheje ku munsi wa kabiri w'imyigaragambyo tariki 26 akoresha amagambo avuga ngo when looting start shooting starts ariya magambo nayo ntabwo araye nayakoreshejwe n'abandi baperezida mu gihe cyabanje ariko ari amagambo y'ibara yamushije cyane ko harimo noneho rero ukuntu yayavuze yego ukuntu yayavuze byasobanuwe ukundi ejo nige namubonye byisobanuraho arimo kubisobanura avuga ati abantu babyumvishe nabi ariya magambo niyo yatumye Twitter imuhagarikira account impamvu ngira ngo byabaye birebire nuko Twitter yari yabanje yari yahamagariye abasirikare baza leta kuza gufasha kuza gucunga umutekano Twitter ya mbere yaravugaga ngo turashaka order enforcement turashaka ko polisi n'abaguverineri bametiza situation ntagiye kibazo kiza kuvuka mu ntuza yanyu kandi bakinire ubufasha buri militaire bw'ingabo turabubaha batubwire kuko Trump nta bubasha agira kujya polisi nta bubasha agira kuri local government agira ubasha ku ngabo gusa buri ingabo zose nizi za Amerika mu bubasha afite buri abafite ubasha bune bwonyine mu gihugu cyose ntago ashobora kuza ngo abwire guverineri ngo gukora gutya reka da ntashobora kubwira polisi ngo mukore ibingibi reka da ntashobora kuzana indege ngo hagarara ntibishobora gukunda we abafite ububasha habwa bwonyine bune bwitwa federalism ububasha buri federale igisirikare ubukungu ifaranga n'ubanye n'amahanga izo nshingano nizo bafite zonyine ibindi biri tekinike byo hasi ntashobora kubijyamo nta bubasha bufitiye kandi urabizi ko polisi hano muri Amerika iba ari iya leta ntago ari igihugu polisi yo muri niyo mpamvu babyita ngo New York Police Department yego ahandi ugasanga Washington Police Department ni department bakagira rero n'icyo bita bagira icyo bita nk'ihuriro rya za gipolisi niba ariko gipolisi yego ipolisi bya department bikagira icyo bita ihuriro iyo coalition ni nayo ishyiraho amategeko burya agenzura polisi amategeko agenzura igipolisi nta draftingira muri White House nta naho bihurira buri leta ifite ibyayo indi ifite ibyayo indi ifite ibyayo nawe niyo mpamvu ravuga ati nimukenera ubufasha mubona mwananiwe mumbwireza n'ingabo zanjye we yemerewe gutanga uburenganzira akavuga ati ingabo mugende hariya mukore kari akazi ingabo ziramwumvira nta kundi niba ufite ubwo bubasha ntawe uri muntu nawe ufite control ku ngabo ingabo zisantralize cyane kuri federal government ubwo rero iyo tuti ya mbere irangiye ashyiraho iya kabiri iyo arimo ayo magambo kuko nibwo buryo harimo abantu bigeze gukoresha ayo magambo muri icyo gihe abantu bahita bayafata bati nuko tubwiye nuko tubwiye ngo uraza no kuturasa nibwo rero
abantu bahise noneho bavuga bati so ngwino turase, n'ubundi mwaturashe ngwino turase. Ariya magambo nicyo navuga, imyitwarire n'ukuntu agenda agira reaction kuri imyigaragambyo bigenda bizamura kandi afite abantu bamutega imitego. Turaza kubigeraho wenda by'abademokarate cyangwa se bashaka kugira ngo afailinge cyangwa se atsindwe imigabo n'imigambi ye ntigerweho. Ubundi ariya magambo abiri afite interpretation ebyiri: looting, shooting starts. Kuvuga ngo nimutangira kwiba cyangwa se nimutangira ubujura, ibikorwa by'ubujura cyangwa se kwangiza ibikorwa by'ubucuruzi, yego, bahite babarasa. Iyo ni interpretation imwe, yego, bahite babarasa. Indi interpretation rero iravuga ngo ubwo mutangiye ubujura no kwiba mu kanya murakurikizaho kurasa. Urabibona? Ubwo mutangiye ubujura no kurasa birahita bitangira gukurikiraho. We akabigaragaza avuga ngo bikavuga ngo nyamuneka ubwo mbona mutangiye kwiba muramenye mudatangira no kurasa. Mutaza no kurasa. Urumva rero abantu bayihaye interpretation yo kuvuga ngo nimutangira kwiba turabarasa. Niko babihaye interpretation. N'ubundi niyo yacicikanaga n'abantu bari basigaye mu mazu nabo ubwo baza no mu muhanda. Ibyo yabisobanuye ejo bundi. Yabisobanuye ko kanga ni kuwa gatanu ngira ngo muri Fox News interview umunyamakuru yamubari yatese ko ubundi ibintu akoresheje hano uzo bikomoka. Nawe ntiyaraza aho bikomoka. Yarabyitiranyanga ntabwo yaraza hano bikomoka, gusa yarazi ko ari imwe muri siroga zakoreshejwe mu gosha imyigaragambyo cyo mu bwoko. Ayikoresheje noneho igira interpretation mbi. Noneho ajya kuri defensive side yo kuvuga ngo ahanganye noneho na Twitter yabivanyeho. Ariko kugira ngo asobanure statement ye. Yavuga ati ngewe ntabwo navuze ko mbarasa, ahubwo navuze ngo ntimurase. Kuko ndabona ubwo mutangiye kwiba mukanya bashobora kuza no kurasa abantu cyangwa se mukarasana. Nicyo nashaka kubabwira. Noneho ugasanga indi mvugo ya kabiri ishobora kugira impact ku matora cyangwa se n'imyitwarire arimo ijambo cyitwa domination. Uraza gusanga arimo kubwira governor wo muri Minneapolis, wo muri Minnesota. Minneapolis ni umurwa mukuru, ni umujyi. Izo zindi za umujyi wa Seattle hari umumeya bafitanye ibibazo muri no minsi cyane. Akababwira ngo you need to dominate all streets. Mugomba kudominatinga n'imbaraga zanyu zose, mugasa nkaho mumira cyangwa se mukadominatinga abo bantu bigaragambye. Iryo jambo naryo ryamuteje ibibazo cyane. Ryamuteze ibibazo n'uyu munsi. Kuko abigaragambya barimo baragaragaza yuko leta ya dominatinze abirabura from long ago. None nawe arimo arongera gusaba ko bongera iyo domination ikomeza. Ubwo rero meya ejo n'ibyo yamubwira gura mu meya wo muri Seattle yaramubwira ati ngewe ntago nshobora kujya kudominatinga abantu kandi abantu barekarama yuko mwa dominating. Mbese ntibashaka domination. Noneho mnanshuka ngo ngende badominating. No. Ndimo na protecting uburenganzira bwabo bahabwa n'itegeko nshinga. Ariko ndana protectinga uburenganzira bw'abandi baturage bwo kutangirizwa ibyabo. Urabibona? Iyo situation, iyo management imeze gutyo. Wambaje uti rero biraza kugize ingaruka ku matora. Iyi myigaragambyo ubuzima bwa corona buragenga ku matora cyane. Urebye Trump nimba atangiye kujya kwiyamamaza mu yandi magambo ikiri prioritaire ku gihugu agiteye umugongo. Kijanye n'imyigaragambyo kwihosha. Corona rega nta muntu ibangamiye. Corona ni ibintu bire individuel, upfuye nta burenganya mugenzi we. Ariko hanga noneho hari ijwi riri kubwira leta dukeneye ibi kandi turabene igihugu kuki mutatwumva. Yakaba yafata umwanya kumva bari abantu akabanza gakemura ibibazo bafitanye, noneho mu mezi atanasigaye mu mezi anasigaye akavuga ati noneho reka tujye muri gahunda y'amatora. Ubu ngubu none nuko kuvuga ngo we ikinashaka kugaragaza nkurikije ubusesenguzi ukumvise sengura ngewe kuko yababwiye ijambo rikomeye ubundi avuga ngo ibi ngibi mwibuka Amerika n'igihugu cy'igihanganye n'igihugu abantu bose bemera. Ntabwo mbona ukuntu abantu bashobora kwigaragambya bingana gutya
bikaduhesha isura mbi ku rwego rw'isi. yego Ayo magambo nayo ababaza abantu barimo barapfa, barimo bararira. nubwo ikibazo cyabaye ariko mwiduteza abantu, mwiduteza isi, mwibuka ko tugiye cy'igihanga. Ibyo nabyo bakabibona ko ari ubwirasi budakwiriye. Ubwo rero ubu ngubu nabwo ashaka kugaragaza igihugu, ashaka kubalansa, arashaka kugaragaza ubu ngubu ibiri kuri screen zose, amakuru ava muri Amerika ni imyigaragambyo. Arashaka kugaragaza ko hari n'ibindi birimo kugenda neza, biri kuba birimo kwiyamamaza. Uko kwiyamamaza rero agomba kugera kwiyamamaza hariya, abantu bakamushagara, amateleviziyo akabikavaringa, nawe akabispreadinga. Mu kanya hoze yana kuri Twitter nahoze mbireba ngo hamaze kwiyandikisha abantu bajya kuri miliyoni kuzaza muri ayo mu kwiyamamaza. Iriya mibare ariko nayo abantu bavuga ko ayibeshya cyane. Trump hari ikigo gishinzwe kigenga gikora ibya statistique cyagaragaje yuko akenshi imibare Trump avuga muri speech ze niyo yandika kuri Twitter ari fake, ngo arayihimba cyane mu rwego rwo kugira ngo ameze nko gukanga cyangwa gushitura. Ibyo birashoboka, nayo wasanga abantu bazayibara kuko ari ibintu bizabigaragara. Kwiyamamaza k'umukuru w'igihugu ni ibintu biba bigaragara rubanda rwose, n'abari inahangahe Kigali mu Rwanda tuzatubibona, tuzayibona kuko ariko bizaba bimeze. Ariko bifite ikibazo amatora rero ubu ngubu kwiyamamaza ko aratangiye. Umukandida Joe Biden arimo arabyaza umusaruro abantu badashyigikiye Trump, arimo arabyaza umusaruro iyi myigaragambyo, arimo arabyaza umusaruro coronavirus. N'ubundi mu matora cyangwa se n'ahandi hose muri politiki mu guhangana kw'ibitekerezo wuririra ku ntege nke za mugenzi wawe. Icyo adashoboye ukaba kimutsindiraho, icyo atakoze neza ukagaza ukuntu we wagikora neza. Ubu ngubu ubwo Trump arimo kujya kwiyamamaza, harimo critique ebyiri zinakomeye cyane. Ntiwakwiyumvisha ukuntu umuntu w'umukuru w'igihugu arimo arabona ibihumbi bigera ku 120 bimaze gupfa byishwe na coronavirus, agiye guteranya abantu bajya kuri miliyoni. Muri abo bantu urumva abantu bazaba bayirwaye ari bangahe? Abazandura ngo ni bangahe? Cyo ni cyambere cy'ikibazo. Icya kabiri, abantu bari ingigaragambya batewe agahinda n'urupfu, bafite n'ibibazo bari kugaragaza ariko ntabyitayeho, agiye kwigaragaza mu bafana be. Ku gihande kimwe agiye kwigaragambya, urundi ruhande rw'inyuma y'umujyi cyangwa ku rundi ruhande rw'umujyi bariyamamaza. Nyamara Joe Biden we yagiye Houston gushyingura Floyd. Ntabwo yagiye Houston. Biden ntabwo yagiye Houston. Ahubwo yagiye ngira ngo yatanze Houston yagiyeyo. Yagiye Houston gushyingura, ahubwo igihe bagomba kumusezereraho muri Minneapolis. Niwe yatanze message. Yego, yatanze excuse, atanga message. Houston yagiyeyo. Hariya rero ikindi cya kabiri nyine ndi kuvuga Joe Biden arimo kubyaza umusaruro, arimo arareba buri kintu cyose abantu badashaka kuri Trump akabikiyuriraho. Ubwo we yanze gusohoka mu nzu. Ngewe ndi mu rugo, icyo twamaze kubona nuko dukeneye impinduka mu buyobozi. Statement akazirekodinga gutya, n'abantu mwe gahunda niyo gutora, murabona ko ibintu bimeze gukina gutya, abantu bazajya kwiyamamaza. Twari dufite icyizere cy'uko wenda corona izabigabanuka, tugashyiraho ingamba zo kwiyamamaza mu buryo runaka. Nta ngamba ziratangazwa n'ibigo bishinzwe amatora, dutegereje kumva birakorwa gute. Ariko kubona umuntu uzajya aho ngaho, niko bashaka kubivuga, umuntu uzajya aho ngaho ni akazi ke, azaba agiye guhoberana na cya corona, azaba agiye kukiramutsa, nikimuramutsa nawe ni akazi ke, nuko bashaka kubivuga. Icyo Trump akoze undi we aragikritira kandi akakigaragaza mu buryo bikiri dangereux, mu buryo bugaragara kandi buri muntu wese. Icya kabiri, Biden arimo gutekinga advantage kuri ibi bibazo biri muri Amerika. Ejo bundi yakoze statement ni muri iki cyumweru gishize, by the way, nabwo abwira abantu, arabwira ati muzi n'ikindi ukuntu yatangiye ibisesenguye nk'umuntu ukurikirana politike, ubona icyo ushatse kuvuga. Ibaza umuntu ari kuri kamera atangiye avuga ngo I can't breathe,
inshuro 3. I can't breathe. Amagambo ya nyuma yavuzwe na Floyd. Amagambo ya nyuma yavuzwe na George Floyd ari gupfa. N'ubundi abantu barimo kwambara zino siroga cyangwa se amagambo agaragara cyane muri myigaragambyo hariho I can't breathe. Mu mvugo ye rero muri iyo addressing cyangwa se muri icyo kiganiro yatanze abwira abantu minota 25 message cyangwa se ubutumwa bunini burimo no kuvuga ngo ntabwo ari uriya wenyine wapfuye adahumeka, ni benshi n'uyu munsi kandi ntabwo turi guhumeka nitureba nabi turapfa nkuko yapfuye. Bantu muhaguruke duhumeke, dushaka duhumeka. Urumva arimo agenda abibyaza umusaruro. Ibyo rero kwibutsa abantu yuko uzi ko nanjye ntego guhumeka kuko ntabwo ni nyagambuye. Kuko ibyo ngibyo urumva abivuga gutyo we ni imvugo ya politike, ni imvugo iri rusange. Ariko iyo uyisesenguye usanga iti kwereka ukuntu umuntu wese wumva atameze neza akwiye kumva ko adahumeka nawe igiyego kugira ngo azahumeke. Icya gatatu yazanye indi turufu noneho imeze neza cyane inashingiye kuri myigaragambyo. Aravuga ati ngewe mbabwiza ukuri kuntura ko muzantora, ariko ndababwiza ukuri ko vice perezida wanjye agomba kuba ari umugore kandi w'umwirabura. Ni turufu ikomeye. Iturufu ikomeye ni kimwe mu bintu by'ibiganiro byafashe umwanya munini cyane mu iki kintu cy'amatora cyo kuvuga ngo ubwo urumva umwirabura icyo bisobanuye kumwirabura umugore w'umwirabura kandi w'umwirabura. Hari muvuma yatangiye nguciye mu ijambo gatoya imaze igihe iyivugwaho cyane yitwa Me Too muri Amerika yo guha umugore umwanya ukomeye n'urubuga rukomeye ahashoboka hose. Noneho hakiyongeraho noneho ko wa mugani wawe yaba ari umwirabura noneho uvuga ngo ni muvume ebyiri ahuje. Hari ibintu abantu abagore batekereje kuva kera bifuje kuva kera kubona perezida cyangwa se vice perezida ntibyakunze. Umuntu bagize ukomeye ni Nancy Pelosi ukuriye inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite cyangwa se abahagarariye amareta. Hillary Clinton rero ugiye kuza byaranze. Ariko noneho ugiye kuza we aravuga ati muzi n'ikindi ntukuvuga ngo nkurikije akababaro mufite nkurikije kuba nanjye ndi umuzungu ntabasha kumva imibereho yanyu, ariko hari undi tuzaba turi kumwe uzi akababaro kanyu n'agahinda kanyu tuzaba tubiganira mu buryo bwa buri munsi. Urumva ni ibintu biri gukora ku mitima y'abantu benshi cyane ntibigeze baho mu mateka. We rero yabivuze openly. Gusa abantu bose niba bicaye harimo abantu batajya kubikritika ku rundi rwego bavuga bati ubanza ashaka kuzana Michelle Obama kandi abanyamerika babyanga kubi. Bivuga ngo akimura kubikora byafashe iminsi nk'ibiri bihitinga cyane abantu batabazana indi version yo kubisembura yo kubidiriwa yo kubisenya bati mu bagore ashobora kuzana ati mwe mbona sarinde wayazana ari Michelle Obama akora Michelle Obama ati ni uvugwa cyane abantu bati atese burya bati okay kwemerwa n'umuryango kwemerwa n'umuryango ibintu bigasobekera ibyo abanyamerika ntibabikunda. Niyo mpamvu ibintu by'amatora iyi myigaragambyo iyi corona iraza kugira ingaruka zikomeye cyane ku matora n'isesengo cyangwa se kuraguza umutwe guhari n'ibipimo by'ibanze by'ubushakashatsi bwitwa opinion poll uko abantu bagenda batora kuri social media bavuga bati hagati ya Biden na Trump ushyigikiwe n'abantu benshi. Ubu ngubu imibare yagaragaza yuko Biden ari hejuru cyane ya Trump mu bijyanye no gushyigikirwa. Nakubwiye ejo bundi bwa bushakashatsi bwari bwakozwe n'aba economist babuhuriza kuri The Economist bavuga yuko Trump ari hasi cyane ku buryo bashyiraga Biden ku kigero cya 83% mu bijyanye no guha amahirwe ubukungu bw'abanyamerika. Ko Biden baramubona ku kigero cya 83. Ni ukuvuga ko icyo gihe umuntu abarenze no gutsinda
ni ikigero kiri hejuru cyane. Ejo bundi nongera nsoma ibigaragaza yuko ibyo bita international relations Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagiye inyuma hashoboka batari ko no mu banyamahanga Biden nabwo ashobora kujya imbere nabwo bakamuha ama pourcentage. Narimo nibaza ngo bari abantu ba predictinga biriya niriya mibare yose n'amajanisha baha Biden amahirwe baba bafite ukuri cyangwa ni ukuraguza umutwe bisanzwe. Birashoboka baba bafite ukuri bafite ukuri kuko hari ibigo by'ubushakashatsi kandi abantu n'ikoranabuhanga ubu muri Amerika biragoye ko wabona umuntu utari kuri Facebook, biragoye ko wabona umuntu utari kuri WhatsApp. Strategy bakoresheje bakorekta cyangwa se basarura ayo majwi niyo ishobora kureberwamo ubwizerwe bw'ayo majwi babonye. Kubwira umuntu ukamwohereza akana kavuga ngo kanda hano nimba ari Biden, kanda hano nimba ari Trump, ni ibintu byoroshye. Hari rero hamwe n'ikoranabuhanga ni ibintu byihuta cyane, kandi akenshi niko bakunze kubikora. Ugasanga hari website ziba zikunzwe cyane, ni case yo gufata website zisurwa n'abantu mu byiciro byabo, hari zisurwa n'abakuru, hari zisurwa n'abana n'urubyiruko n'ibyo byose, buri wese ahageze akasanga ariyo ntuza akayikandaho. Ibyo ngibyo rero birakunda, ariko ntago sobanuye yuko iyo prediction gukuraguza umutwe nayo mabarura nubwo bushakashatsi bukorwa mbere y'amatora ntago ari bwo bashobora gushingira havuga ngo Biden agomba gutsinda Trump. Biragoye cyane. Ngewe muri sengora ryanjye mbona bigoye cyane, birashoboka ariko biragoye. Biramutse biragoye kuko ngira ngo urabizi ko hari n'abatekerezaga yuko wenda Trump atarangiza manda, batekereza ko ashobora kweguzwa, basanga ko ari ukwibeshya gukomeye. Ariko aramutse atarangije no manda, natuvuge aramutse atongeye gutorwa, ni gake cyane muri Amerika usanga umuyobozi ubundi atorwa manda imwe nta kindi kibazo kibaye hanyuma ntatorwe ya kabiri. Ni gake cyane. Ni gake cyane. Biriya bibaye kuri Trump numva byaba ari nkasakirego hari. Byaba ari amateka, byaba ari ibintu urabona bagerageje impeachment. Arayisimbuka cyangwa se abo umunyamahirwe ikize ntibakimukuraho, ntibamwiguza nkuko byari byateganyijwe. Kuri we rero iminsi iricumye ageze kuri ibi bizazane bya coronavirus n'imyigaragambyo, ariko haracyari andi mezi agera kuri 5. Reka tubare 4 wenda uko aza kwitwara muri ya mezi 4. Amatora abaye uyu munsi byo ntago yatorwa, abaye uyu munsi turimo kutaki uyu munsi yose mu kwa gatandatu ntabwo yatorwa. Ariko ubu strategy agiye gukoresha imyigaragambyo ikibagirana, kandi koko mu bintu tuzi ntabwo imyigaragambyo ishobora kurenza amezi angahe cyangwa ntishobora kurenza ukwezi. Yatangiye no kugabanuka, iraza kugenda igabanuka byanga bikunda cyangwa uko yakorwagamo. Gusa nanone abantu bigaragambije bagiye mu muhanda ntago koza imitima yabo ari ibintu byasaba, ntago ari ibintu byako kanya, ntago ari umunsi umwe. Ubwo buhanga rero, izo ngamba, izo mpano yo kuza koza imitima y'abari abantu bari mu mihanda nabishobora muri aya mezi 4 araza gutorwa. Nabasha kubabwira ngo abarebaga ahangaha va ku giti dore umuntu bagaheruke bakareba ahangaha baza kumutora. Ariko natabishobora ni umuzigo ukomeye cyane ku buryo ubu ngubu imiterere y'icyerekezo cy'amatora n'umwuka w'amatora niba arimo ashakisha amajwi, ariko kumwambura umwanya ni ibintu bigoye cyane, bigoye cyane. Ikindi kinagoye kuba bashobora kumuvana icyizere ntibanamutore, ariko nanone bakabura motivation yatuma batora Joe Biden. Joe Biden amateka ye amaze imyaka igera nko kuri 40 ari mu buyobozi muri politiki, ava ahangaha akajya ahangaha akava ni nk'ipiyo. By'umwihariko yagize imyaka 8 yose muri White House muri iriya nzu. Rero ukuntu nyine umuntu yimuka ahangaha akava ahangaha cyangwa se ibyo bintu byose rero hari ibyo yagiye akora neza, harimo ibyo aba yagiye afailinga. Hari ukuntu abaturage bamuzi muri Sena, umusenateri, kuba vice perezida, yabaye mu banyi n'amahanga, yabaye mu minisitiri, yabaye mu nta kintu atabaye. Ibyo byose rero
mu yandi magambo abataramutoye nawe amakosa nk'ayo Trump yagira no kuvuga ngo nawe yayagira cyangwa oya ahubwo we kubera imyaka amaze muri politiki umuntu afite byinshi byo kumukritika yamwereka atakoze mu mwanya we yagomba kuba yarakoze kuko ibyo Trump ayoboye imyaka 4 umuntu yabashije kwiyamamaza yiyamamaje kenshi cyane ashaka kuba perezida bigenda byanga bigera naho yiyamamaza ahanganye na Barack Obama mu ishyaka ry'abademokarate birangira nabwo adatowe ni ikikora ukuntu abantu bamutekereza bati kuki afite iyo experience niyo miyoborere nayo mateka mu buyobozi bwa Amerika ariko muri 2020 akaba ari bwabaye utwara ibendera ry'abademokarate kuki ataritwaye muri 2016 kuki batari muhaye cyangwa se 2008 tuvuge cyangwa se 2008 kuki ataritwaye urabibona ni ukuvuga ngo ni ikintu nkubwira ngo umuntu uhanganye na Trump birasaba yuko afite ikintu umuntu bamubona bazamukamamo cyangwa se ikintu babona azabagezaho cyangwa se yaba yarabagejejeho mu myanya yagiye abamo nawe rero afite byinshi cyane bamukritika ku buryo bavuga bati uhanganye na Trump wese ni muntu ni shyashya ko tumuzi kuva na kera ntitumuzi akiri vice president ntitumuzi ari bose ari mu nteko ntitumuzi sana baramuzi kandi nyina ndakuzi n'ubundi Richard Dan urakoze cyane kuri iki kiganiro tugiranye usesenguye rwose uduha ishusho nziza yaba y'amatora ndetse n'imibereho y'abirabura bari hariya muri Amerika turagushimiye cyane kandi inyanja twogamo tukurirayingaho igihe cyose twakongera tukakubaza muzanganirize n'ubundi nanjye ndi umuntu ukunda gusesengura ndi umuntu ukunda kuvuga ko numva ibintu hari ushobora kuba atabyumva kimwe nanjye nawe azaza bivuga uko abyumva nta kibazo murakoze cyane murakoze cyane asante cyane